Dore makuru ajyanye n'ibikorwa remezo aho Minisiteri y'ibikorwa remezo itangaza ko urugomero rw'amashanyarazi rwa Nyabarongo ya kabiri ruzuzura mu mwaka wa 2026 ruzatanga umuriro w'amashanyarazi ungana na megawati 43 bikazafasha mu gukemura ikibazo cy'umuriro muke ugaragara mu bice bitandukanye by'igihugu. Hagati aho ariko kubakura urugomero byahagaritse burundu ikoreshwa ry'igice cy'umuhanda giti kinyoni nzove ruri Gakenke guhera kuri uyu wa mbere. Inkuru irambuye tugezweho na Jean Paul Turatsinze. Imirimo yo kubakura urugomero rwa Nyabarongo ya kabiri rukora ku turere twa Gakenke, Rulindo na Kamonyi irarimbanije. Imashini zabugenewe zamaze gutobora umusozi aho umugezi wa Nyabarongo wayoberejwe mu rugomero. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'ibikorwa remezo Fidele Habimana avuga ko urugomero rwitezweho kuziba icyuho cy'umuriro muke w'amashanyarazi kigaragara muri bimwe mu bice by'igihugu. Ni umushinga uzadufasha ku bijyanye n'amashanyarazi, akaba ari umushinga uzaduha megawati 43. Iyo urebye rero megawati 43 ukareba amashanyarazi budukerera mu gihugu hose, ni amashanyarazi menshi kuko ni kimwe cya kane urebye, hafi kimwe cya kane, kimwe cya gatatu cy'amashanyarazi budukoresha mu Rwanda. Kumva rero ari umushinga uzatuma habaho ubwiyongere bw'amashanyarazi, ibyo bikadufasha kuba twanabona inganda, twashaka abashoramari banakoresha umuriro uba wabonetse, kuko akenshi usanga kimwe mu bitera imbogamizi mu gushaka abashoramari kuko banavuga ko nta mashanyarazi mu Rwanda dufite ahagije. Uzavamo ikiyaga kigera kuri amazi azaba ari kuri kilometero 67. Twumva ari amazi ashobora no kuzafasha mu kuhira nk'imyaka yaba yegereye, yaba iri mu misozi ahegereye umugezi wa Nyabarongo. Ikindi hariya mubona bazafungira bizatuma amazi yazaga muri twakoreshaga ku ruganda rwa Nzove muri WASAC, dushobora kuyagenzura, bishobora kugabanya ubundi icyondo yazanaga, nabyo biri mu bibongamira gahunda zo gutanga amazi. Urugomero rw'amashanyarazi rwa Nyabarongo ya kabiri, aho umuhanda uva giti cy'inyoni Nzove kugera Iruri, ahangaha ariho amazi agiye kurengera uyu muhanda ukaba utongera gukoreshwa. Ni mu rwego rwo kugira ngo aya mazi ave muri umugezi wa Nyabarongo yerekeza kuri kiriya gice kugira ngo imirimo igende neza. Kubera imirimo igaragara kuri uru rugomero ndetse amazi y'umugezi wa Nyabarongo akaba yayoberejwe ahabugenewe, byatumye umuhanda giti cy'inyoni Nzove ruri Gakenke ufungwa burundu ku gice giherere mu kagari ka Musagara umurenge wa Ruri n'akagari ka Bwenda mu murenge wa Muhondo wa kare ka Gakenke, kuko igice cy'uyu muhanda kizarengerwa n'amazi. Abaturage bakoresha uyu muhanda bajya kwivuza cyangwa bahahirana n'abandi mu turere werekezagamo baribaza uko bazava mu bwigunge. Ubundi ko twimize kuri radio bari batuye ko bazafunga ku cyumweru kugira ngo bayobore amazi yabo bakore urugomero rwabo. None munsi dusanze bahafunze turatashye. Nari mvuye i Kigali ngiye mu Karambo, none nsubiye i Kigali kuko mbuze inzira kujya guca imihondo, ni kure ntago nahomba, mpisemo gutaha. Umuntu urimo kujya Iruri birimo kumusaba kujya kuzenguruka hariya imihondo akajya guca ku rushashi akabona guhinguka. Ni ukuvuga ngo nk'umuntu wavuga hariya Irutonde hariya Kinyoni agira Iruri yakoreshaga inoti ya 5, ni ukuvuga ko azajya akoresha inoti ya 15. Uyu muhanda wari kugenderagamo abaturage bo muri Gakenke bakatuzanira ibidutunga muri isoko ryacu. Rero nibaramuka bawufunze tuzabona iki? Ubwo rero nicyo kibazo dufite, kugira ngo badufungire n'amayira twajyaga Iruri tukajyana n'abarwayi tukabagemurirayo. Ikintu twifuza ni uko gusa iyo serivisi itazabura kugira ngo tubashe kugera ku bitaro Iruri. Ibi bibazo by'abaturage birasubizwa n'umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'ibikorwa remezo Fidele Habimana, ugaragaza ko hari indi mihanda yateganijwe abaturage bazajya bifashisha. Urugomero kugira ngo rwubakwe bizasaba ko umugezi wa Nyabarongo tuyobya, kuyobya cyane cyane muri iki gihe cy'impeshyi, kugira ngo bashobore kuhubaka utari uzatangira amazi y'urugomero. Bityo rero byasabye ko umuhanda wa giti cy'inyoni Iruri Rushashi Gakenke ufungwa, bityo ariko ntibizatuma nanone abari basanzwe bajya muri utwo turere batabona aho banyura. Hari inzira ebyiri zishoboka, hari gukomeza ugaca giti cy'inyoni ugaca Irwahi, aho kugira ngo uce aho umuhanda usanzwe uca hariya hari urugomero ukazamuka hejuru ukagera Muhondo,
wagera imuhondo ukagaruka rushashi wagera rushashi ukawasubira inyuma ukagera iruhi ndetse wanabishaka ugeze ibishashura gukomeza ukagera gakenye indinzi rishoboka nuko wanyura kaburimbo umuhanda usanzwe ukava ku giti kinyoni ukanyura ishyorongi wagera ku kirenge kirango abasanzwe bagenda mu ntara y'amajyaruguru barahazi wagera ku kirenge ukamanuka ukagira imuhondo ugeze imuhondo arakomeza akagira rushashi wagera rushashuka wagaruka irushi iyo mihanda yombi rero ishobora gukoreshwa uru rugomero rwa Nyabarongo ya kabiri rumaze umwaka umwe rutangiye kubakwa biteganyijwe ko ruzuzura mwaka w'2026 rukazatwara amadolari y'abanyamerika miliyoni 210 ni ukuvuga asaga miliyari 210 mu manyarwanda Jean Paul Turatsinze mu ntara y'Amajyaruguru.